wari wakomojeho ko umusenateri agomba kuba afite imyaka 40 hari ibindi agomba kuba agize yego umusenateri agomba kuba afite imyaka nibura 40 agomba kuba ari umunyarwanda cyambere bigaragarira naho waci ushobora kujya kubona ko umuntu yabaye député senateri kandi wenda tarize ariko icyo kintu utaracyumvise kashobora kuba yarakoze ibindi bikorwa bimwemerera kuba warizera waba warayoboye abantu waragize ibintu bikomeye ukora ukagira ngo isi ntiyakwigishije cyangwa ni warize niyo experience mu ndimi z'amahanga byitwa great experience do choice live twakira umutumirwa wundi bamaze kugera hano muri studio twakiriye umushyitsi uvuye muri komisiyo y'igihugu y'amatora akaba agiye kutuganiriza ku bijyanye n'amatora abantu benshi bamumva byararangiye ariko bari ibindi bikorwa biteganyijwe no kurebera hamwe uko byagenze bimaze iminsi murabizi ko twatoye umukuru w'igihugu tunatora n'abadepite mu myanya itandukanye turagira ngo duhe ikaze rero umutumirwa wacu uturutse muri komisiyo y'igihugu y'amatora muri studio za Isigo TV mwiriwe neza mwiriwe neza murakoze cyane kandi yesa ashimwe nabonye u Rwanda rutanga bijyanye niyobokamana mwatangira mwibwira abadukurikiye nitwa Mbabazi Judith nkaba ndi umukomiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora ngwenda usobanure nk'abantu badukurikiranye buriya abakomiseri babara abantu bashinzwe iki muri komisiyo y'igihugu y'amatora abakomiseri bakorera hamwe nka college komisiyo ifite urwego rukuru ruyiyobora ari narwo rufata ibyemezo akaba ari inama y'abakomiseri iyo nama y'abakomiseri igizwe n'abakomiseri barindwi barimo perezida na vice perezida n'abakomiseri batanu nirwo rwego rukuru rero rwa komisiyo nirwo rufata ibyemezo ku bikorwa bya komisiyo bitandukanye harimo iby'imitegurire n'imiyoborere y'amatora iby'imitegurire no gutanga inyigisho z'uburere mboneragihugu ku matora n'ibindi bijyanye n'amatora twebwe ikiganiro cyacu ni icy'abajene cyane cyane n'abantu bakuru ntibabujijwe ariko turagira ngo rwose tukubwire wisange wisanzure utuganirize mu buryo bwari bwo bwose hari n'abajene numvisha ukivuga komiseri none na komisiyo bavuze bati buri aba bafashe yabo nyine komisiyo nyine urumva se komisiyoneri komisiyo buri ba yari wetari niba ahubwo muwa muhuza nde nande niba ari abatorwa n'abatora niba ari nde wishyura muri abo bwabo ari ikibazo wari ufite nari ngiye kukubaza abantu bakunda kwibaza kenshi ati komisiyo y'igihugu y'amatora iyo amatora yarangiye nk'uko amatora y'umukuru w'igihugu yarangiye kandi azongera nyuma y'imyaka itanu ndetse n'ay'abadepite nayo yararangiye azongera mu gihe runaka muri icyo gihe nta matora hari komisiyo y'igihugu biri gukora iki navuga ko ntabwo komisiyo y'igihugu y'amatora ifite inshingano zirenze amatora narimba nk'ubu umwaka ushize dusaba ko amatora ya perezida wa repubulika yahuzwa ay'abadepite nako yahuzwa n'aya perezida wa repubulika nuko twari kugira amatora umwaka ushize y'abadepite uyu munsi uyu mwaka tukagira aya perezida n'ay'abasenateri duherutse no kugira amatora y'umujyi wa Kigali nayo niyo mwarakurikiye 2026 tuzaba dufite amatora y'inzego z'ibanze tugira uruhare mu matora ya komite z'abunzi tukagira uruhare mu matora y'abadepite ba EALA bahagararira u Rwanda muri EALA kandi hagataho ubwo ndavuga ibikorwa by'amatora gusa haba hari abayobozi bava mu myanya hahora hari amatora yo gusimbuza aba kenshi ariko usibye ibyo muri bya bindi nari mvuze dusaba ko amatora yahuzwa twagira ngo komisiyo igiremo igihe hagataho ngaho cyo kwibanda ku bindi bikorwa cyane cyane uburere mboneragihugu bujyanye n'amatora mwari muvuze urubyiruko yego twabonye uburere mboneragihugu umusaruro butanga ku rubyiruko ku matora tuvuyemo ntabwo twagize igihe kirekire kibigisha amatora muzatore neza muzitabire nicyo cya mbere cy'ingenzi kumenya ko ari uburenganzira bwabo gutora ni ibintu bisaba kwigisha kandi tugahozaho rero navuga ko
igihe tugize nk'umwaka umwe wose utarimo amatora aremereye bizaduha umwanya mwiza wo gutegura imfashanyigisho no kugera hirya no hino mu mashuri, mu makoperative, aho dushobora guhurira n'urubyiruko ariko n'abaturage bose muri rusange, noneho na za nzego batorera tukabigisha mbere y'igihe ku buryo tugera igihe cyo gutora bashishikaye cyane gutora, kubera ko bazi uruhare rwa za nzego bagiye gutorera, bazi n'uburenganzira bwabo n'inshingano zabo nk'abenegihugu. Yego, kirango ahubwo twebwe n'ubundi tuba twicaye ngaho twigisha abaturage. Ubundi ko komisiyo y'igihugu bibifite bije mwazagize ipromo tugenza tukabibakorera. Ah, bije ntibarayiha n'abakandida biyamamariza ku mwanya wa perezida. Eh, ariko iyo kwigisha barayiha abanyamakuru. Yaboneka da? Si yaboneka buriya ra? Icyo navuga ukwigisha buriya inshingano za komisiyo yego bije tuba tuyifite. Ariko buriya ntabwo ari amafaranga akenewe yonyine. Yego. Kugira ngo muzahe igihugu cyacu kivuye. Amateka mabi kivuyemo ni iki? Tubona mukanya naganiraga n'abandi bambaza urubyiruko bwitabire mwabonye abahanzi bije buriya yanganaga gute ku matora ko bitabiriye cyane, harimo ubwitange burenze kubona amafaranga. Yego. Navuga n'uyu munsi mudutumira mu biganiro turanabishima. Banambwiye mbere yuko nza ko iyi ari radio na televiziyo bikurikirwa n'urubyiruko cyane. Ndavuga aho ni byiza cyane yuko iyo mucishijemo ibindi biganiro bakunda, imikino, indirimbo, hanyuma n'ibindi bikaziramo hagati, barakurikira kandi twabonye banyotewe babikunze. Ubona ko urubyiruko rushishikajwe cyane no gukunda igihugu no kugikorera no kugiteza imbere nabo ubwabo. Ibyo byose rero uruhare rwacu nka komisiyo ntiwabigiraho utageze uruhare muri ya demokarasi. Niyo mpamvu mu mahame remezo igihugu cyacu cyiyemeje kugenderaho harimo no kugendera kuri demokarasi. Buri munyarwanda kumenya ko afite uburenganzira bwo gukoresha ijwi rye mu kwihitiramo abayobozi bayobora igihugu bafasha abaturage n'urubyiruko n'abandi bose kwiteza imbere no kugira igihugu cyiza gitekanye. Ni sawa cyane. Ngira ngo ubu ngubu turi no kwitegura amatora y'abasenateri, ariko abantu bakunda kwibaza ngira ngo twanagiye tubibona mu gihe hari kuba amatora y'abadepite, ugasanga bamwe mu rubyiruko benshi ntabwo bazi ngo depite akora iki. Ariko none kuko turi kuvuga ku basenateri, ubundi senateri aba ari umuntu ukora iki? Wenda mbere yuko tugera no ku matora ateganyijwe y'abasenateri, abaza duhe n'ishusho rusange y'ukuntu yaherutse yaba yo gutora umukuru w'igihugu n'abo badepite yagenze, noneho tuze kujya kuwateganyijwe nyuma yaho. Navuga ko amatora yagenze neza. Komisiyo y'igihugu y'amatora ifite ibipimo bitandukanye ireberaho. Icya mbere ni ubwitabire. Twagize ubwitabire burenze 80%. Muri ubwo bwitabire burenze 80%, twari dufite urubyiruko rurenze 40%. Bivuga ko mu nyigisho twatanze dutegura amatora zigamije ko Abanyarwanda bitabira amatora, ibyo twakoze, ibyo twifuzaga, ibyo twari tugamije twabigezeho. Icyo ni kimwe. Nyuma y'amatora, uburyo Abanyarwanda bakiri ibyavuye mu matora barabyishimiye. Navuga rero ko amatora yagenze neza, yitabiriwe neza, ibyayavuyemo byakiriwe neza, nta mvururu, habaye umwuka mwiza, ahubwo w'umunezero ubona ko abantu bashimishwe n'ibyavuye mu matora. Navuga rero ko byagenze neza. Nkomerejeho rero wenda ku basenateri, navuga ko uru n'urwego rukuru ni dufite inteko ishinga amategeko. Mwari muvuze twatoye abadepite tubatorera rimwe na perezida wa repubulika. Iyo ni umutwe umwe w'inteko ishinga amategeko, hakaba n'undi mutwe wa kabiri witwa sena. Sena rero igizwe n'abasenateri 26. Kugira ngo ube umusenateri ugomba kuba ufite nibura imyaka 40. Aha nagira ngo mwumve itandukanyirizo. Kugira ngo ube umudepite ugomba kuba ufite nibura imyaka 21. Dore n'uriya wicara yari yamamaje ubwo batamutora. Nta kibazo, ntacika intege, akomerezaho.
azakomeze yamamaze aba kandida nabafatanya bikorwa bakomeye buriya tugize amatora tukamenyekanisha gahunda y'amatora tukabura abakandida cyaba ari ikibazo nta kazi twaba dufite rero iyo twamenyekanisha amatora bakaza tumenya ko hari abantu bafite inyota yo kuyobora yego ni byiza rero tubashikariza ko bakomeza n'ubutaha akomeze ntahagarike ahubwo atangire uyu munsi uriya ngo yazize ngo kuba ngo hari urubyiruko ruhagarariye urundi rwatoye yo muri ku rubyiruko rwose rugatora ujya gufata abantu bagahagarara abandi ku majwi yabo ntago bagiye mu batoye nange ndi mu bamwifuzaga kandi ntago natoye buriya rero murakoze kubikomozaho mu bindi komisiyo y'igihugu y'amatora buriya ikori itari mu matora nk'ubu tuvuye mu matora hari ibitekerezo byinshi cyane byinshi twakiriye tukanasubira muri evaluation y'amatora n'ibitekerezo twakuyemo tukaba twanasubira muri ya mategeko agenga amatora tugendeye ku bya bitekerezo tubona ibyifuzo by'abantu bagaragaje tukongera tukaganira n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo n'abari baratanze kandidatire tukababaza bakatubwira ibyo batishimiye aho babona twanoza kurushaho rero mu mitegurire y'andi matora akurikira twita cyane kubyaranze amatora tuvuyemo muzashyireho icyo kintu cy'urubyiruko rwose ubu ngubu noneho tuba tufite abenshi rwose kiretse wenda bashatse mu masaha nimugoroba muri ya masaha yo kwigira nyine hahandi piti yavuga ngo bafungura buri munsi akamasaha ya mu gitondo bafite umwanya usibye ko urubyiruko dufite urubyiruko rushoboye rufite ubushake rufite ubushobozi ngire ngo rwose keretse tubonye imyanya myinshi ahubwo y'urubyiruko irenze ibiri oya niyo yaba umwe ariko tukagiramo uruhare mu gutora twese buriya biragaruka no kubya abasenateri wenda uburyo bazatorwa nabo ntabwo batorwa n'abanyarwanda bose batorwa n'abaduhagarariye buriya bariya niyo mwavuga ko mutatoye ariko abatoye baba bahagarariye yuko mwagize uruhare mu kubatora ni ukuvuga ngo ntabwo ari bo batoye mwe ntimwatoye ahubwo turatora ariko mu buryo butaziguye yego none se singira ngo nimbarwa nabo twatumye naba twatoye yuko ruriya rubyiruko ruri mu nzego rwagiye gutora ruzamuka hasi buriya mwararutoye none se kuki rutagarutse ngo rutubaze uwo dushaka ko azadutore kandi mwararwizeye mujya kurutora mwaruza ati muduhagararire ubwo tubibahaye mugende mubikurikirane cyane rwose ni kimwe n'abasenateri rero uburyo amatora y'abazaba abazabatora ni abagize biro z'inama njyanama z'imirenge n'abagize njyanama z'uturere ni kuri 12 wenda turaza gusubira muri detaye abasenateri aho bakomoka umubare wabo abatorwa n'ababatora ariko nabo nicyo nagira ngo ngarukeho ubwo tuvuga ku matora yabo abantu bazirikane ko tuzatorerwa n'abaduhagarariye ubwo ari bo bande ari bo nari mvuze hari abagize biro z'inama njyanama z'imirenge n'abagize njyanama z'uturere nibo bazatora abasenateri 12 batorwa mu ntara buriya intara uko arenye n'umujyi wa Kigali hari umubare w'abasenateri baturukayo muri 12 batorwa kuri urwo rwego iyo myanya bakaba bayisara isaranganywa hashingiwe ku mubare w'abaturage batuye mu ntara nk'ubu mujyi wa Kigali hazatorwa umusenateri umwe mu majyaruguru hatorwe babiri intara zisigaye amajyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba hatorwe batatu batatu bose babe 12 hakaba abandi babiri bazatorwa muri kaminuza n'amashuri makuru bya leta ndetse na kaminuza n'amashuri makuru byigenga hazatorwamo umusenateri umwe umwe aho hombi mu mashuri ho abatora n'abarimu n'abarimu cyangwa abashakashatsi bo muri ibyo bigo wari wakomojeho ko umusenateri agomba kuba afite imyaka 40 hari ibindi agomba kuba agize yego umusenateri agomba kuba afite imyaka nibura 40 agomba kuba ari umunyarwanda cyambere agomba kuba nta miziro afite hari imiziro ituma umuntu adatorwa agomba kuba
afite ho hari amashuri asabwa mu yindi myanya twagiye dutorera nk'abadepite ntabwo dusaba amashuri ariko ku basenateri dusaba ko afite icyiciro cya mbere cya kaminuza nibura yaba atayifite akaba afite imirimo ihambaye yakoze muri leta cyangwa mu bikorera ariko igaragara ihambaye akagira nanone ubunararibonye ubunararibonye nabyo mu cyongereza babyita great experience yego ibyo bikajyana n'inshingano z'urwego rwa sena sena ahandi mu bindi bihugu aho bagira sena mu ndimi z'amahanga babyita upper chamber ahandi bakabyita upper small chamber ni ukuvuga ngo ni bake iyo urebye abadepite ni 80 ariko abasenateri ni 26 bonyine ariko inshingano bafite ni inshingano zisa nko gutanga inama cyane ku miyoborere y'igihugu ku buzima bw'igihugu yuko iyo urebye mu itegeko nshinga inshingano nyamukuru abasenateri bafite ni iyo kugenzura iyubahirizwa ry'amahame remezo amahame remezo aba mu itegeko nshinga mu ngingo ya 10 ni amahame remezo leta y'u Rwanda yiyemeje kugenderaho ayo mahame remezo agatangirana no kurwanya gukumira genocide no kuyihana guhangana cyangwa kurwanya ihakana ryayo cyangwa kuyipfobya ingengabitekerezo ya genocide HIV kagira iryo ni hame remezo rya mbere leta y'u Rwanda yemeje kugenderaho hakaba n'andi mahame remezo nko gusaranganya ubutegetsi nta bwikanyize guhana cyangwa kurinda gukumira amacakubiri ahava akajya byose murumva ko ni amahame ashingira ku mateka igihugu kivuyemo amateka igihugu cyanyuzemo rero hakaba uru rwego ruriho rwashyizweho mu 2003 hajyaho itegeko nshinga rya mbere inyuma ya genocide yakorewe abatutsi murumva rero amahame remezo urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ryayo kandi navuga ko ari urwego rudategereza ko muyica hanyuma ngo ruze kugenzura ko mwayishe oya mu kugenzura ko ashyirwa mu bikorwa ajya inama atanga inama cyane mu byatuma yubahirizwa rero baba bakoze ubushakashatsi ubwo mbigarutseho kugira ngo mwumve uburemere bw'urwego n'impamvu bya bindi basabwa biremereye yego nimba mbyumvise neza nuvuga ngo umuntu ashobora kuba atarize adafite amashuri icyiciro cya mbere cya kaminuza ariko wenda yaragiye agakorera amafaranga kuri ibintu bikomeye cyane mu rwego rw'ubucuruzi nabo ashobora kuza kwiyamamariza kuba senateri abasenateri bafite amashuri basabwa yavuze ko ashobora kuba utayafite ariko ukaba warakoze ibikorwa bikomeye mu bucuruzi bikomeye imirimo ikomeye navuga ko gukora ibikorwa bikomeye so gucuruza ukabona amafaranga menshi ushobora gucuruza ukaba umukire ariko utari inararibonye ni ibintu bibiri bitandukanye iyo tubiriye twanariza ufite ya diplome ufite icyiciro cya mbere cya kaminuza cyangwa ntacyo ufite ariko wakoze imirimo ikomeye mu miyoborere y'igihugu mu nzego za leta cyangwa se muzabikorera wabaye umuyobozi ariko amashuri utayafite birashoboka uyafite ariko ufite ibitekerezo byubaka experience ba yarakwigishije yuko niba ugiye kujya inama niba ugiye kugenzura iyubahiriza rya ya mahame remezo twabonye ugomba kuba ufite aho uvoma nawe mu mutwe abantu barabonye ko ufite atari ukubabwira gusa ngo ndabishoboye ahubwo bigaragarira naho waciye ushobora kujya kubona ko umuntu yabaye depite senateri kandi wenda atarize ariko icyo kintu utaracyumvise ko ashobora kuba yarakoze ibindi bikorwa bimwemerera kuba warizera waba warayoboye abantu waragize ibintu bikomeye ukora ukagira ngo isi ntiyakwigishije cyangwa warize niyo experience mu ndimi z'amahanga byitwa great experience warize kabisa harya abasenateri bagira uruhare mu bijyanye n'ishyirwaho n'ivugurura ry'imishinga itandukanye y'amategeko yego ni ntabwo ari amategeko yose nk'uko bigenda ku mutwe w'abadepite ni amategeko amwe n'amwe hari nk'amategeko ngenga yose
buriya mu busumbane bw'amategeko habanza itegeko nshinga hagakurikiraho amategeko ngenga. Amategeko ngenga iyo urebye itegeko nshinga dufite uyu munsi ni makeya. Ni ya yandi aba yaravuzwe mu itegeko nshinga bati iki niki tuvuge nk'amatora. Bavuga ko itegeko rigenga amatora rigomba kuba ari itegeko ngenga. No kuvuga ngo ni ya mategeko asa nkayunganira itegeko nshinga. Za details zitashoboraga kujya mu itegeko nshinga ibyo bizagenwe n'itegeko ngenga. Rero iyi itegeko ritavuzwe n'itegeko nshinga ko rizaba itegeko ngenga ntabwo bishoboka. Nta ruhare bayagiraho. Oya aba amategeko asanzwe. Ariko amategeko ngenga ayo ajya muri sena. Sena igira uruhare mu kuyiga no mu kuyemeza. Hakaba n'andi mategeko amwe namwe atari yose yayandi akora ku buzima bw'igihugu. Nk'itegeko ritegeka wenda guhagarika intambara, hari amategeko amwe namwe yemeza amasezerano mpuzamahanga areba ubuzima bw'abaturage, ayo nayo sena iyagiramo uruhare. Ikindi sena ikora muziko yemeza abayobozi benshi, abayobozi batandukanye, abambasaderi, abayobozi b'ibigo, abakomiseri muri za komisiyo n'abayobozi bazo nabo bemezwa na sena. Harya ubwo abazatorwa na kanso ni bangahe, kuko hari n'abandi basenateri bashyirwaho na umukuru w'igihugu? Okay. Abasenateri bose ni 26. Muri bo 14 baratorwa, aribo babandi 12 batorwa mu ntara, hakaba na 2 batorwa muri za kaminuza, noneho hakaba 8 bashyirwaho na Perezida wa Repubulika, hakaba na 4 bashyirwaho n'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki. Okay, ndumva amatora twabwira abantu itariki z'amatora. Yego. Amatora ateganyijwe ryari, azakorwa gute? Amatora ya 12 batorwa mu ntara ateganyijwe tariki 16 z'ukwezi kwa 9, naho amatora ya abarimu 2 bo muri kaminuza n'amashuri makuru byaba ibya leta cyangwa ibyigenga azaba tariki 17. Yego. Okay. Buriya si ibyo babo ntibisobanutse. Cereka wenda ngiye nigire mu byanjye nkabaza bakoze ku mushinga w'itegeko nyine rivuga ko ibihangano bigiye kujya bikoreshereza umuntu. Ariko wicaye umuntu ntibikwemerera kubibaza. Ni cereka bahari icyo nibariza, urumva ikiganiro nk'iki ngiki cya showbiz tugeze buriya ari itegeko ari ryo mushinga wazanywe na bande. Nabaye n'ufite amategeko zikafite abayazana. Urumva ari wayazana. Ubu ni byo nshaka. Ariko ubanza uko nkurikira imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibiganiro n'abandi, ubanza ahari hari abayobozi bareberera inyungu z'abahanzi, numvise bafite gahunda yo kubasobanurira neza ibikubiye muri ririya tegeko ndetse no kugirana ibiganiro namwe. Oya, twe kwari ukumenya bazanye umushinga gusa nabagomba kuwemeza, nta kindi ndahite kuwushyiraho. Umushinga w'itegeko burya wose utangira na politiki. Politiki navuga ko ari polisi, habaho polisi yemerwa, noneho ya polisi yateganywa ko kuyubahiriza hazajya itegeko. Polisi zose, polisi zose zigera aho zikomoka. Hari polisi ziva muri ministeri runaka, hari zivana iriya polisi yo yavuye. Ngire ngo dufite ministeri ishinzwe dogiteri ubuhanzi n'urubyiruko, ariko tukagira by'umwihariko dogiteri wabizanye, tukagira by'umwihariko hariya dufite RDB. RDB muziko n'umuyobozi wayo ari member wa cabinet, rero nabo bijyanira amategeko, ariko hari amategeko ahuriweho na ministeri itari imwe. Yego. Rero nibaza ko iyi tegeko ryanasohotse iyo hari abataryishimiye, buriya mu Rwanda nk'igihugu gitera imbere amategeko yacu mumaze no kubibona, ntabwo ari static, hari flexibility, arahinduka iyo bibaye ngombwa. Abantu iyo baganiriye bakumva hari icyahinduka, icyanozwa kurushaho, yuko amategeko yose ashyirwaho kugira ngo arinde inyungu za bene gihugu. Atanga uburenganzira, agatanga n'inshingano. Rero nibaza ko nta gikuba cyacitse, niko navuga. Ntacyo bitwaye. Kandi nabonye hari umaze kumenya ko umushinga wazanywe na dogiteri, wumvishe warira?
yego ntacyo ngongaho cyazo mfite ni iki ntacyo kumwe ngira ngo ibintu biranasobanutse ubwo ngo ku itariki 16 ndetse na 17 zabari gutorwa abasenateri batandukanye 16 bazatorwa abasenateri bahagarariye abaturutse mu ntara hanyuma 17 hatorwe awo muri kaminuza mu mashuri ubwo ni public ndetse na private hari ikibazo twibareje mu myidagaduro isanzwe ugiyikurikirana yego ndagerageza buri yuzi nk'abahanzi nka batatu bakomeye mu gihugu bari nk'abahe ukurikije uko ubumva wowe bacura ko barenze batatu zahubwo ahubwo biroroshye muri benshi gukuramo batatu biroroshye kuko urumva bya wa mugani muri campaign ya komisiyo y'igihugu y'amatora bashobora gukenera abahanzi urumva bisaba ko barimo nabantu nkamwe babazi rero kugira ngo muhitemo abanyabo usibye ko mu gihe cya vuba hari abacu twagize ba komisiyo y'igihugu y'amatora basanzwe tugira n'abakorera bushake ariko mu matora muri rusange hari abo twakurikiye hari ba Bruce Melody hari ba Bwiza hari twabonye na Riderman hari nuwanzi witwa Christopher hari ni benshi ujye wumva numuhanzi bita Okama hari na Knowless Okama nuwahe nzabona subwo ngo Okama ubumuzanye gute ngo Okama ubumuzanye gute timitimini mbabarira umbwira hano bari ubiruko nari wutoranyije mu bantu ndumva naye ngize amatsiko ndumunyamakuru uwitwa Kenisoro ariko ni buryo umwumva yego ndamwumva aha krisize uje umwumva yego cyane aha buretse umwe ndi gushaka kumva ahugana ndi kumva gushaka ahuganisha umaso ya komiseri buretse umva agiye kwicara bakiga aha mani mari turamuzi aha ese kutamfasha ngo uvuge nabandi umuhanzi bita Philip turamuzi ndamwumva uwo ngo niwe mustari wa danja uwo ngo ni urenze yumva ataranabona ataranabona ibintu igisupusupu muri ase niko yitwa cyangwa n'indirimbo yaririmbye yitwa bamwe nyine bakunda kumwita igisupusupu ariko uramuzi uwo ngo yarakurikira yarakurikira wabiro kwa bosi papa urumva yamuyoberwa wowe niko ahubwo njyewe na kivumbura muzi ahubwo njyewe nashaka kukubaza umwe mu basenateri bariho yigeze kuvuga yuko komisiyo y'igihugu y'amatora ifite ibintu igomba guhindura yitwa Evode aravuga ati ntabwo bibaho mu Rwanda umuntu udafite epfo na ruguru utakwibonera n'itike ngo ahaguruke ngo aje kwiyamamariza kuyobora iki gihugu utanga kandidati ngo wasaze yanakoresheje ijambo abasaze ubu baraza ngo barashaka kwiyamamaza ibyo bintu mugomba kubihindura mugahindura criterias apana abantu kuvugira umwanya w'umukuru w'igihugu mubitekerezaho iki nka komisiyo y'igihugu y'amatora navuga ko iyo nimwe muri wenda feedback uko mwabyumvise natwe twarabyumvise ariko icyo nababwira umunyarwanda wese ufite imyaka isabwa hari nuza nk'ejo bundi twiga kandidatire z'abasenateri nababwiye ko imyaka isabwa ari 40 ariko hari abatanze kandidatire badafite imyaka 40 kandidatire ntitwazemera ariko barazitanze ni uburenganzira bw'umunyarwanda guhaguruka akavuga ati nk'umwenegihugu ndiyumvamo ubushobozi nzanye kandidatire yanjye natwe tukagira akazi nka komisiyo y'igihugu y'amatora gusuzuma kureba ibihari mu mategeko uyu munsi niba byemerera wa muntu niba yujuje ibyo dusaba byose bikurikije amategeko aho itegeko rishobora kuba ryanozwa kugira ngo wenda ibisabwa ku mwanya runaka bibe byahinduka nibyo nababwiye ko nta tegeko riremereye cyane ku buryo ridashobora iyo rihari rirahari rigomba kubahirizwa ariko ribera abantu rero igihe hagomba kuba impinduka abantu babiganiraho bakareba ko ryahinduka ariko icyo nashaka kugarukaho nuko abanyarwanda bose bafite uburenganzira bungana n'ose igitekerezo cya senateri nk'umushakashatsi ndetse n'inararibonye ntacyo kigeze gituma komisiyo y'amatora yicara igatekereza kuri icyo kintu cyangwa byaciyeho gutyo gusa murabireka ati oya nibyo nababwiye ko usibye na senateri n'abandi banyarwanda ko nyuma y'amatora
hariho kureba noneho ibyaranze amatora ni ibihe ibitekerezo birimo ni ibihe ni bande bafatanya bikorwa twaganira nabo twumvise bafite ibitekerezo hirya no hino twaganira nabo kureba ko tukumva ko hari ibyo dukwiriye kunoza yego ndumva ngira ngo bisobanutse cyane babo twamushimira cyane akaba rero yatanze amakuru ashoboka yose ajyanye n'amatora ari imbere ateganyijwe y'abasenateri akaba ari komiseri rero muri komisiyo y'igihugu y'amatora twizera ko n'ikindi gihe tuzamukenera tuzabasha kumubona kugira ngo asobanurire abanyarwanda ibijyanye n'uburenganzira bwabo ndetse na gahunda ziba ziteganyijwe ku matora dukomeza n'ikiganiro turagushimiye cyane kuba witabiriye mukomeze kugira gahunda nziza zisozwa ry'icyumweru cyanyu ngo nejo abari akazi kugira ngo tubari kure mujye gukora n'izindi nshingano hari akaririmbo ka gospel kari kugufasha muri ino minsi hari bari abahungu n'ishaza mu buri ndirimbo yose barayiririmba iyo basaba yose bayikuririmbira nabasabye mu kiriziya ra barayo barayikubita Izo mu kiriziya barahaka simwazishobora se ko natwe twaziririmbe ariyo rizanyongerera ukwemera cyangwa zanibuhoraho nta muhanzi wa gospel nkabo bambonye baracyaguma mu kirizi ariko nta kibazo niba uhoraho ari amahoro yanjye ubwo ngubwo ntago mukazi kandi wowe mugenga sinogenda nashimye nibyo rata za leta sinogenda ntashimye nange sinovugira hehe murakoze cyane reka bakadushyirireho mu gihe tuherekeza umutumirwa wacu turagaruka n'ubundi n'ikiganiro mukanya ndabona bakeneye n'amasegonda make yo kwibukiranya iyo ndirimbo ndumva twafata akaruko gatoya tukamamaza noneho tukaza kugaruka mukanya nyuma y'iryo tangazo ryo kwamamaza aba bahungu bari tayari The Choice Live